kurusha ngiko witwa Nsengiyumva Jean Damascene yaje kugurisha umutungo wanje ndahari mu rukiko rw'ibanze nge naregeraga gutesha gaciro cy'amunara yakozwe ndahari cy'amunara yari yarakozwe ubwo mu rukiko rwisumbuye naho bagenda urubanza barusubika ubu ngo tuzaburana tariki 7 ariko mu rukiko kuburana tariki 7 nabwo nta kizere mfite ko nzatsinda bitewe nuko waruke arugenda akoresha amafaranga yakuye umutungo wange narugenda gukoresha mu ngiko izo mbapuronda zifite hariye ni kuvuga ngo uburiganya bwose yakoze abufatanyije na bagitifu bakagari na karengane bari bashatse ku kundya nyine mutungo wange mu buryo budasobanutse kandi bayagame ngo zibugisha umugisha ngo ndurye kureya amafaranga ndabwo tigiye muzarye munsige nzarye byanjye ne ndawo ngiye kurya umuturage uri nyuma y'igihugu n'abana bose bangana kuri ndabwo Maria yabo naza yakira abantu barahesha agaciro guteza inzu cyamunara bakirengagiza ikibazo twanyuzemo mu gihugu nabara bacamanza nabanarambiye bati ndanaho zanyura tudufite amafaranga tuzatanga pakira nzigurishishwe ndabana siko mugabo we ndawe hari murayigurisha mugabo we ndawe ngo tugomba kuyigurisha ngo numugore wibereye injije icyamunara twabe duze kugu muhanda tubone abakomisiyo baraje munesha w'ingiko batambagira ndakindu cyakiriwa cyakuriwa ha bahise bagirinda ngikifuzo mfite nuko iyo cyamunara mwamvuganira ikavaho ikifuzo nuko batesha agaciro cyamunara tukishyura ideni risigaye nitwa Mirenganya Vincent abanduye mudugudu wa Bushengo kagari ka Gikombe murenge wa Rubavu akarere ka Rubavu indara y'uburengerazuba kibazo mfite nuko muhesha w'ingiko witwa Nsengiyumva Jean Damascene yaje kugurisha umutungo wanjye ndahari akifashisha abakomisiyoneri ashira abakomisiyoneri abari bo bahagurisha umukomisiyoneri umwe yitwa Wize Imana Rashid uzwi ku zina rya mutungo undi yitwa Habineza Vedaste uzwi ku zina rya nzungu ku kibazo cyatangiye ni umuntu nari mbereyemo ideni rya miliyoni twafatanye miliyoni 2 kuri sako turazigabana nayo imaze kwishyura 70,000 hasigaje 300,000 n'inyungu zayo ubwo rero korona imaze kuza imirimo imaze kubura waragendera yishyura tuvugana ko tuzabaranwa ngo amwishyura asigaye wahitamo kujya kundega mu bunzi aburana wenyine kora ko nicyo gihe ntabwo nari mpari bagiye kunca banja miliyoni 2 300,000 ubwo imyanzuro y'abunzi baje kuyimbisha nge sinaza kubimenya bigeraho bigeze kubahesha bingiko ubwo ibyo byose yabikoraga ngewe ntabwo nabagino nari naragiye gushaka ubuzima muri Kongo niyo nakoreraga ubwo yasohora inyandiko zagera ku kagari bakandika ko nanze kuzisinya kandi ntari mari n'abaturage bari babizi ko ntabagina bigera haje kugurisha rero yifashije aba komisiyoneri naho bavuga ngo ni cyamunara ndacyamunara yabaye kuko abaturage bahangaha bari kubibona nta cyamunara yabaye rwose n'abakomisiyoneri nibo baje barahagurisha n'uwahaguze sinamuzugeza kuyisa bo ubwa mbere abunzi barampamagaje mu kwezi kwa kabiri bo bambaza niba mfite iyo muntu ideni kuko bagaragaza ko ndifite mberekana borudero nari maze kwishyura baravuga ati noneho mugende mu byumvikaneho muzishyurane ubwo rero koronije bo bamba convocation ya mbere yaje ndwaye tariki 10 tariki ya mbere z'ukwa 7 ndegereza convocation ya kabiri sinayibona ubwo bamuburanisha wenyine bakora imyanzuro benyine sinanayimenyeshwa niyo myanzuro mu rukiko rw'ibanze nge naregeraga gutesha gaciro cy'amunara yakozwe ndahari cy'amunara yari yarakozwe bo akimara kuva mu bunzi we yategereje iminsi sabwa bigeze nyuma we ajya arangije ajya gushaka umuhesha w'ingiko umuhesha w'ingiko araza aragurisha amaze kugurisha njyaho mbimenyeye ubwo nandikiye urugaga rw'abahesha b'inkiko mbagaragariza ko cyamunara yakozwe ko ntayo nzi ko nta n'inyandiko zigaragaza iyo cyamunara mwandikira ibaruwa nyimesha urugaga ubwo amaze kunyereka ibimenyetso byose ngiye mbitamo kujya kuregera urukiko rw'ibanze mbasaba gutesha agaciro cyamunara kubera ko yakozwe mu buryo budakurikije amategeko kandi ko ndigeze nyimenyeshwa ubwo rero naragiye turaburana mu rukiko rw'ibanze turangije kuburana nuko bavuga ko nsinzwe kandi ngaragaza ibimenyetso byose nari mfite ubwo njya kujira mu rukiko rwisumbuye
ubwo mu rukiko rwisumbuye naho bagenda urubanza barusubika ubu ngo tuzaburana tariki 7 ariko mu rukiko kuburana tariki 7 nabwo nta kizere mfite ko nzatsinda bitewe nuko waruke arugenda akoresha amafaranga yakuye mu mutungo wange narugenda gukoresha mu ngiko nge nta amafaranga mfite yo gukoresha mu ngiko ubwo rero icyo ni ikibazo cyatumije mbitabaza abanyamakuru kugira ngo abashe kumfasha kundenganura kuri icyo kibazo nagize Jewe ntabyo namenya mugore ntabwo yarariyo nange sinari impari ariko abo bantu bagera aha abo bakomisioneri bombi n'umuhesha w'ingiko no mudamu bavuga ko yaguze hano hari abaturage bababonye bageza hangaha n'umuhungu wanje yarariyo ariko barahageze bahita bagenda nta nyandiko yahabere nda n'ikintu bahakoreye nange namakuru nahawe n'abaturanye Ibyo nabanze ashobora kuba ari bikeya inzu iko bamenyesha nyiri umutungo kumutungo we ugiye gutezwa inzu iko bayimumenyesha ndetse bakanamwandikira ariko noneho haramfite impapuro zigaragaza yuko uyandikaga amabaruwa yagera ku kagari bakandika ngo nanze gusinya bakongera bakazimusubiza akazitwara zitageze hani wanje izo mpapuro ndazifite hariye ni kuvuga ngo uburiganya bwose yakoze abufatanyije na bagitifu bakagari kuko niba bavuze ngo nge sinigeze nsinya kandi ndarabagaha abaturage batazi ko nabagaha kumva nyine harimo ikibazo ni nakarengane bari bashatse kundya nyine mutungo wanjye mu buryo budasobanutse oya ntabo yigeze abona we yabaga hano mu rugo n'abana nawe muramwibariza ntabo yigeze abona mudugudu mudugudu nawe ntabo yigeze abona nabo batwara sibonga babari hano nabo ntabo yigeze babona Icyifuzo mfite nuko iyo cyamumara mwamvuganira ikavaho ngiye ngasanga uwo muntu dufitanye deni ngiye ngamwishyura icyo cyifuzo mfite no mutungo wanjye ateshejwe agaciro nane ndahane hano natwara umuryango wanjye kujya kuwutuza icyo nicyo nifuza nakorerwa mu buyobozi nanceje kwishyura amafaranga ngo mu 500,000 n'inyungu yayo yose nitwa ndamitondera Jacqueline ikibazo cyanjye n'inzu yanjye yagurishijwe tutabizi n'umuntu twari tubereye mideni n'ukajya kuzana abahesha b'ingiko n'abakomisiyoneri barayigurisha ndabonigeze mbona icyifuzo nuko batesha agaciro cyamunara tukishyura ideni risigaye ndahandu najya mfite abana 11 nanjye n'umugabo turi 13 ndahandu twabajyana banyita bayagambe Jean Pierre aba mvuka mu mudugudu wa Bushengo kagari ka Murambi umurenge wa Rubavu akarere ka Rubavu indara ni burengerazuba nge nanjye muri ako gatsiko kari ka gashaka kumugambanira ngo bagurisha inzu nari ngarimo nge mabona nari ngarimo abo bahungu baraje barambwira ati ndirenganya uziko yagiye gushaka ikiraka muri Kongo ariko hari umuntu wamutsindiye amafaranga akaba ari gushakisha ibishoboka byose ngo ndirenganya zave muri Kongo yiranze twari teje cyamunara ubwo ati ayo makuru ma yafite mazima koko aba komisiyoneri yagiye bajya bampaza ngamakuru tugakorana n'ibiki byose baraza ramwe ahubwo ati wowe shaka umukire bwangu bwangu wowe inzu iri kugurishwa ngahe ya ndirenganya ati iriya nzu umuhesha w'ingiko yavuze ko nuwageza kuri 2,700,000 cyangwa 3 agashyiraho na miliyoni ye yahitaga irute ayegukana ubwo abakomisiyoneri tugenda duhuje umugambi ubwo rero umuturanyi ndabwo nagombaga kugira ute kubiceceka naraje negera umudamu we uyu nguyu nageze hano nabwo yashaka kuba ari kukugambanira kinzi bagiye kwiteza cyamunara urwo rubanza uraruzi rwabaye mu bunzi tereka dati ikibazo cyo narinzi impapuro zo kuzi kuri banki twatangiye kwishura kandi abantu bose nawe uri kubibona bagiye gushaka inshuro hariya muri Kongo nose uwo muntu yari kuba umugabo akaza tukazabikora gutyo ubwo nagiye kumva bwa nyuma numva abakomisiyoneri baranderefoniye arimo uwo witwa Nzungu n'uwo witwa Mutungu kuko njye barabimbwiye ndavuga ati njyewe rero ndabatelefona ndababwira ati reka dange nasanze ntajya mu bintu umuturanyi afite abana 11 byo guteza inzu ye kandi atari no mu kino gihugu yakagombye kuba ari hano mu kino gihugu wenda kigomeka kwirangiza rubanza bikabaho bikamenyekana iyo ntuza yo gutanga icyamunara iri hecyo icyo urwo rupapuro narabazaga rekada
ngo biri kugara ariko ngari kubyo birakorwa ngo kandi bayagame ngo zibugisha umugisha ngo ndurye kureya amafaranga ndabwo tigiye muzarye munsi ge nzarye byanje ni nawe ngiye kurya umuturage uri inyuma y'igihugu n'abana bose bangana kuri ndabwo Maria yabona azayakira ubwo nagiye kumva nubati bagambe barambagara kuri telefone no muhesha wingi ko yemwe na nimero ndayifite hano bamwita nzengiyumva yari yahimbaye ati nimba n'umuntu ati nzaze bahita bamwuzuriza impapuro Goro bya bindi byo bari banavuza nabo bakomisioneri nani ko byagenze yaguze imucyamunara no mudamu umwe nawe yari yambwiye ngo ndetse ntongere ngo nimugurishirize ndabati ngiherekaga ibintu biri mu nkiko si najya kugurisha inzu y'umuturage ati abo bana koko leta reba ibibazo byo twavuyemo ibibazo twahoraga hano ubwo leta izemera koko umuntu afata abana 11 ajye kongera kuba umuzigo w'igihugu ati yo leta kereka niba ari ya leta yo muri Kongo niko nababwiye ati mwewe rwose mugwaze murye barambamagara ati ngwino tukusengereye twakubitishije ati mwinwere nge ndabwo nabuze amafaranga yo kunwa cyakoze uyu mugabo niba ari amakuru yamugezeho yahise aza uyu ndirenganya araza asanga ndabimubwira ati ndirenganya iriya nzu bayiteje cyamunara ndirenganya arahakana ose bateze inzu cyamunara ntabwo umukuru w'umudugudu abizi nta mukuru w'isibo nanjye ubwanjye ngewe bari babwiye ndanubwo nigaze ndenga hano naraje ngubita amaso hano inyuma mbwiye ngo hameze gute kandi ari ku muturanyi ndabwo nabikubwira ubwo rero ako karengane k'uyu muntu nako kuba umuntu yari yatangiye kwishyura banki hakaza ikibazo cy'uko hari ibibazo by'inzara yari iteye kubera covid abantu barahesha agaciro guteza inzu cyamunara bakirengagiza ikibazo twanyuzemo mu gihugu bongeye icyifuzo cyanjye reba ngubu ndabwo kandi agapfukamunwa uri kore ko nakambaye bene ngabariye niwe batubije duhura n'ibibazo reba ukundu abakenyezi banyirukanze nandi kubera kuza gukubesha abaturage amenyo yose dore rivuyemo mu myaka 24 kubera banyirukanze ndagwa kubera kubahiga ngo batakomeza kuba umutware wa leta bari abantu rero nabo bagomba guhigwa bukware inzu y'abandi yandirenganya akazajya kwishyura amafaranga asigaye kuri konte nabari abacamanza banarambwiye bati ndanahazanyura tudufite amafaranga tuzayatanga paka iriya nzu igurishijwe ni gutyo nkayange rwose ndegeje ko ibindi muzage n'umuvure uno mu mama n'ababana abana 11 inzu ingana gutya yatejwe ngo miliyoni narababajije amakuru gusa yatejwe ebyiri n'igice abo eshatu na 200 n'umuhesha w'inkiko bamuha imwe abo bakomisiyoneri abohereza 300,000 amakuru ndayafite afatika ibyo ndi kuvuga rwose je vous dis la vérité nitwa nyirabari besha Beatrice ko byagenze nabonye uwo mugabo nzungu azanye n'abagore babiri ndamubaza mbese ko ndanzira iri hano urukujya he ngari ikintu ndi gushaka hano ubwo none mba ndamubwiye none se hano ko ndanzira ihari ko ndana umuntu uri hano uri gushaka nde abarambwe ngo ni yino nzu yo turi kugurisha ngo umugore ngo uno mugore nyiri ngo uno mugore ngo yabayinjije ngo kandi ngo tugomba kuyigurisha ndabona ese ko mugabo we ndawe uhari murayigurisha mugabo we ndawe ngo tugomba kuyigurisha ngo ni umugore wibereye injije ubwo nzamukurikenje hano ku muhanda nzangari hamwe n'uwo mugore n'umugabo bari baje kuyitambagira uyu muturanyi natwe twarumiwe abana 11 ni benji tuvona mwabagirira ikigongwe wenda mukabashakishiriza wakigwariza akishura uhasigaye akava mideni nuko abo bari yago amafaranga nabo bakishura nguko bagariye nitwa Nzabona Bajirari mudugudu wa Bushengo akagari ka Gikombe murenge wa Rubavu cyamunara twabaye tugeze kugwa umuhanda tubone abakomisiyo baraje munesha w'inkiko batambagira mbaka inzu cyakorewe aha bahise bagenda bakije moto bahita bagenda nuko twabonye bari muri munesha w'inkiko bitewe n'uko bavuga ngo waratejejwe ntitwari dusanzwe tubazi bitewe n'uko hano hose ni abakomisiyoneri hari inzu yaba bwoko ibintu abakomisiyoneri ibyo byose ntabwo bwigeze bwamanikwa bitewe n'uko bwamanikwa
biba byakozwe mu dugudu ariho natwe twarasibo turiho uko byagiye bageze basa kugera hano bakimara kuhagera batambagira inzu bakimara gutambagira inzu barabirinduka baragaruka bahita bafite moto bahita bagenda nta kintu kigeze gukorwa hano ko inzu itejejwe ikimundo bamusabira kuri leta nuko bacingo na ingoni zamba none bakareba ko yakishurira none we amara kwishurira kora abana ndakubabungana gazagira abajyana none leta uyakishura akavamo deni cy'abandi